Yesu ni Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ni Pasiteri Sedesias yampaye inshuti basuhuza kandi mbifuriza amahoro, umugisha n'uburinzi biva ku Mana. Uyu munsi ni kuwa kane tariki ya 28 z'ukwezi kwa munani mu mwaka wa 2025. Imana ibane nawe kandi ikugenda imbere. Ijambo ry'uyu munsi, ishusho y'Imana muri jye. Ishusho y'Imana muri jye turasoma mu Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 tugeze ku murongo wa 28. Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 tugeze ku murongo wa 28. Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu asa natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Umurongo wa 28, Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti mwororoke, mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Ishusho y'Imana muri njye, ishusho y'Imana muri wowe. Ikibazo abakristo, abizera dukunda kwibaza, ese twabaho gute muri iyi si? Muri iyi si ya none twabaho gute kandi tugakomeza kuba bizera? Twaba muri iyi si gute kandi tukarinda ubuhamya nk'abakristo? Mu mirimo itandukanye, mu mico itandukanye, mu myizerere itandukanye, mu bucuruzi, mu ishuri, ese twaba muri ibyo byose dute kandi tugakomeza kurinda ikibitsanyo twahawe, umwuka wera w'Imana uri muri twebwe abizera? Ishusho y'Imana muri jye. Imana yaremye umuntu mu ishusho yayo. Bivuze ngo mu mutima w'umuntu Imana yashyizemo inyota, yashyizemo ukuyishaka, gushaka Imana, kwifuza kubana n'Imana. Umubwiriza igice cya 3, mu Mubwiriza igice cya 3 umurongo waho wa 11 hatugaragariza neza buryo ki Imana yashyize mu mutima w'umuntu inyota yo kuyishaka. Umurongo wa 11 mu Mubwiriza igice cya 3 ngo ikintu cyose yakiremye ari cyiza mu gihe cyacyo, kandi yashyize ibitekerezo by'igihe cy'iteka mu mitima yabo, uburyo umuntu atabasha gusesengura imirimo Imana yakoze uhereye mbere na mbere ukazageza ku iherezo. Imana yashyize ibitekerezo mu mutima w'umuntu ku buryo umuntu mu mibereho ye yumva ashaka Imana, yumva yifuza Imana, yumva ashaka kunezeza Imana, yumva ashaka kuramya Imana, ashaka Imana. Umuntu abaho ashaka kunezeza Imana. Iyo atazi Imana nyamana rero, ikibabaje nuko yiremera ibyo atekereza ko ari Imana, yiremera ibigirwamana kugira ngo ahaze kwifuza kwe imbere mu mutima we. Idini rero ni ibikorwa byose umuntu akora agerageza kujya ku Mana, agerageza kuzamuka ngo asange Imana, agerageza kunezeza Imana abishingiye ku bikorwa bye. Abantu bakomeje gushaka uburyo bwo kugera ku Mana kugeza ubwo bubatse umunara w'Ababeli. Bubatse umunara w'Ababeli ngo nuko Imana iravuga iti tumanuke dutatanye indimi zabo. Bariya abantu, ni muri icyo gihe Imana yahamagaye Aburahamu, ihamagara Aburahamu kugira ngo imuhe isezerano. Iryo sezerano ryategurizaga Mesiya. Haleluya! Mesiya wagombaga kuzaza. Mu yandi magambo, Imana
ubwayo yagombaga kuzaza kugira ngo ize idusange, iture hagati muri twe, ibane natwe. Imana ishimwe cyane, kuko igihe cyarageze, Mesiya araza. Yesu yaje ari we Kristo, aza kuri iyi si kugira ngo adukize, kugira ngo aduhuze n'Imana, kugira ngo atubere inzira noneho itujyana ku Mana. Bivuze ngo Imana yaraje iza muri twebwe. Imana ishimwe cyane. Bityo rero itandukaniro hagati y'idini n'ubutumwa bwiza nuko idini ni umuntu ugerageza n'imbaraga ze kuzamuka ngo ashake Imana, ariko ubutumwa bwiza ni Imana ubwayo. Haleluya! Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ubutumwa bwiza rero ni urukundo rw'Imana. Ubutumwa bwiza rero ni Imana iza gushaka umuntu, naho idini ni umuntu ugerageza gushaka Imana n'imbaraga ze, n'ibyo atekereza ko yayikorera, n'ibyo yibwira ko byagaragara nk'imirimo ihagije. Ariko Imana ishimwe cyane kubw'ubutumwa bwiza, kubw'ubuntu bw'Imana, kubw'ijambo ry'Imana, kubwa Yesu Kristo. Ngo mbere na mbere hariho jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Imana ishimwe cyane, kandi ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro ngo wesheje umugisha mu izina rya Yesu. Imana ikwishimire, Imana ikwishimire, kandi ubuntu bwayo bube bwinshi mu buzima bwawe. Ishusho y'Imana muri wowe, ishusho y'Imana muri jye. Ngo umugabo n'umugore niko yabaremye, bafite ishusho y'Imana. Ishusho y'Imana ni ngombwa cyane. Ingingo ya mbere, kuki? Kuko twaremwe mu ishusho y'Imana. Twaremwe mu ishusho y'Imana. Bivuze ngo umuntu rero arihariye, urihariye. Birashoboka ko ufite uwo musa, ariko urihariye. Ahari ufite n'impanga yawe, ariko urihariye mu maso y'Uwiteka Imana. Urihariye mu by'Imana yaremye byose, urihariye, kuko Imana yashatse, yashimye mu muteguro wayo gushyira ishusho yayo muri wowe, kugira ngo ukureba abone ishusho y'Imana. Haleluya! Twaremwe mu ishusho y'Imana. Umuntu arihariye, umuntu ni uw'agaciro, umuntu ni uwo kubahwa. Niyo mpamvu umuntu ashobora gusenga Imana, niyo mpamvu umuntu ashobora kuramya Imana. Haleluya! Umuntu ashobora gusabana n'Imana, umuntu ashobora kwerekana ubwiza bw'Imana mu bandi. Ishusho y'Imana, ishusho y'Imana muri wowe, ishusho y'Imana muri jye. Twaremwe mu ishusho y'Imana. Niyo mpamvu uyu munsi dutekereza kuri iri jambo ryo mu itangiriro. Ese ukurebye abasha kubona Imana muri wowe? Ese intambwe zawe zerekana ko Imana iriho? Ese ibyo uvuga bigaragaza ko Imana ihari? Ese ibikorwa byawe ngo nuko ngo abantu nibareba imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze Data wa twese uri mu ijuru. Haleluya! Iyo ni inshingano turaza kuyigarukaho, turayigarukaho. Ingingo ya kabiri, twahawe inshingano. Kuba twararemwe mu ishusho y'Imana, icyo ni kimwe, ariko icya kabiri noneho twahawe inshingano. Twahawe inshingano. Ngo nuko Imana ishyira Adamu na Eva mu busitani bwa Edeni kugira ngo bakore batunganye ubusitani. Haleluya! Gukora ni umugisha. Gukora ni umugisha. Abantu benshi batekereza ko ibyo gukora byazanywe n'icyaha. Oya, na mbere y'uko umuntu acumura yari yahawe inshingano zo gukora. Kuyobora ibindi byaremwe byose, amafi, inyoni, amatungo, inyamaswa, kubyitaho, kubikenura. Iyo ni imirimo, ni inshingano.
ni inshingano Imana yaduhaye imaze kuturema mu ishusho yayo kugira ngo dukomeze dukore umurimo nk'uko Imana yatangiye gukora, noneho natwe dukomeze gukora turi mu cyerekezo idushakamo, turi mu cyerekezo idushakamo. Ntago ari ukwiyicarira, ntago ari ukudamarara, ahubwo ni ugukora no gukorana umwete. Ibyo bituma Imana ihabwa icyubahiro, bituma Imana ihabwa icyubahiro kugira ngo isi yaremwe n'Imana, isi irusheho kuba nziza, isi irusheho kuba nziza. Haleluya! Isi irusheho gutungana. Ingingo ya gatatu, icyo nshimira Imana nuko ijya iduha inshingano, ariko si inshingano gusa, ahubwo iduha n'imigisha igendana n'izo nshingano. Haleluya! Bivuze ngo iyo uhagaze neza mu nshingano maze unezererwa imigisha ituruka ku Mana. Reka twongere dusome umurongo wa 28 hano mu gitabo cy'Itangiriro igice cyaho cya mbere, ngo nuko Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti mwororoke mugwire, mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo kandi byigenza ku isi. Twahawe imigisha rero, twaremwe mu ishusho y'Imana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, twahawe inshingano yo gukora, yo kuyobora, yo kugenga, yo gutunganya, yo gukemura, yo kwitaho. Ingingo ya gatatu rero, twahawe imigisha, imigisha yo mu buryo bw'umwuka, imigisha y'ibifatika. Haleluya! Mwororoke mugwire, mwiyongere. Erega kororoka no kugwira ni umugisha. Kuki? Kubera ko ni ukugira ngo ubuzima bukomeze, ubuzima bukomeze, umuryango waguke, umuryango ubashe gukura. Imana ishimwe cyane, Imana ni nziza ibihe byose. Imana igushakira ibyiza, Imana ishaka ngo ishusho yayo igaragare muri wowe, ishusho y'Imana mu muntu, ngo akomeze umurimo w'Imana, abantu babane neza mu rukundo, isi irusheho kuba nziza. Haleluya! Yesu ati muri umucyo w'isi, muri umunyu w'isi. Iyo ufite ishusho y'Imana uba wabaye umucyo w'isi, ubasha no kumurikira abo mu mwijima. Iyo ufite ishusho y'Imana uba wabaye umunyu w'isi, ubasha gutuma isi iryohera. Hari n'ibyo ubasha komora ibikomere ukabyomora. Kuki? Kuko uri umunyu w'isi. Muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 13 n'uwa 14, Umwami Yesu Kristo atangira kubwiriza ikibwirizwa cya mbere ku musozi ati muri umucyo w'isi, muri umunyu w'isi. Kuki? Kuko ishusho y'Imana, ishusho y'Imana nigaragara muri wowe uzamurikira abandi. Niwemera ishusho y'Imana ikagaragara muri wowe, uzaba umunyu. Aho uzagera abantu bashaririwe bazarushaho kuryoherwa kubera ishusho y'Imana. Nguhesheje umugisha mu izina rya Yesu. Imana ikwishimire, Imana iyobora intambwe zawe, kandi yemere ko ishusho yayo igaragarira mu buzima bwawe. Dusenge. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu, ushimwe, uhimbazwe, uhabwe icyubahiro Umwami wacu kandi Mana yacu. Ushimwe kuko ijambo ryawe ribitubwiye, waremye umuntu mu ishusho yawe, ngo afite ishusho yawe niko waremye umuntu wese, umugabo n'umugore niko wabaremye. Uwiteka Mana, na n'uyu munsi urashaka ngo ishusho yawe igaragarire mu migendere yacu, mu mivugire yacu no mu mikorere yacu. Mana, ndakwinginze kubw'ijambo ry'uyu munsi turakomeza gutekerezaho, kugira ngo ugiriye neza agahabwa umugisha n'iri jambo, abashe gutekereza buryo ki agiye kugenda atera intambwe agaragara nk'umucyo, uhereye none ukageza iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umukiza wacu. Amen.